Black Star Records, Tom Blaze, YegoB.com. Madamu aranyica. Captain Quick, much respect. Ejo bundi yarangurubanye afata ataye sinara mu rugo amagasopo ubuga nyuma azanyimana ibiryo. Nangwa namwe muraseka y'amasaha ari kunsiga ndatinda hagatoya urugo singwinjiramo mfite umugore ukarishye ubiwanjye ntacyo mvuga akora ibyo yishakiye adasize no kunuka wagira yize ku ngufu ni nk'umwana w'ikihebe ngeze aho mbibabwira ari ntako nagerageje ngo nyemure ibibazo famiye yangira ntuka unegekwa n'umugore ngo yamaye n'inzaratsi urukundo namuhaye rutuma namwirukana nako sinabishobora ahubwo njye naruvamo ngera imbere ye ntitira byo gutitira mbese n'agahinda k'umugabo. Amasaha arakuze madamu aranyica ndabona amasaha yo gutaha yageze. Amasaha arakuze madamu aranyica ndabona amasaha yo gutaha yageze. Agahinda k'umugabo kamenywa n'umutima we ubukana mumbonana ntabwo mbugeza mu rugo iwanjye mbananyagiwe buze gato nkakubitwa nyamara nyiri umusore sinamenyerwaga gutya nibibazo by'abagabo koko bigwira abagabo umunwa wansekeraga niwo umbwira ibibabaje bagabo mwe ko numiwe jya nibaza amaherezo imyaka ine tumaranye nta byishimo biyirimo nanakana tugira ngo ntashaka kubyara ubu ibyanjye ni birebire n'agahinda k'umugabo. Amasaha arakuze madamu aranyica ndabona amasaha yo gutaha yageze. Amasaha arakuze madamu aranyica ndabona amasaha yo gutaha yageze. YegoB.com. Yambereye umufasha yambereye umutegeka mbese yarananimukiye kwiyorobeka kwiwe niko kwamaye ikizere nkibikaho nk'umugore kumbe icyari igisasu kuki ntakunze Linda nkamuteza y'amarira amahitamo nishe mbonye ingaruka zayo nyamugore ajye kuza yiteje ak'imyaka 5 yari afite ikimuzanye rero yanakigezeho vuze ngo tuzivorce yatwara ibyanjye byinshi na mwana wanjye urabijya ubwo se naba mbarutse. Amasaha arakuze madamu aranyica ndabona amasaha yo gutaha yageze. Amasaha arakuze madamu aranyica ndabona amasaha yo gutaha yageze. Amasaha arakuze madamu aranyica ndabona amasaha yo gutaha yageze. Amasaha arakuze madamu aranyica ndabona amasaha yo gutaha yageze. Ejo bundi yarangurubanye afata ataye sinara mu rugo amagasopo bubuga nyuma azanyimana ibiryo.